Getman Channel, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo Nazareth, urubuga rudashingiye ku idini. Umvira ijambo niryo kwizerwa, niryo kwemerwa n'abantu bose, yuko twahawe umukiza Yesu, yaje gukiza abanyabyaha, yuko twahawe umukiza Yesu, yaje gukiza abanyabyaha. Nari uwa mbere mu banyabyaha, ariko nsigaye nezerewe, umukiza wanjye Yesu Kristo yanyogesheje amaraso ye. Umukiza wanjye Yesu Kristo yanyogesheje amaraso ye. Yesu umukiza ari hamwe natwe, akora imirimo nguko ashaka, acana umuriro we muri twe, ninde wabasha kumuzitira? Acana umuriro we muri twe, ninde wabasha kumuzitira? Ntibipfa amatwi bibasha kumva, ndetse n'ibimuga bikagenda, n'abanyabibembe barakizwa, ubutumwa bwe buramamazwa. N'abanyabibembe barakizwa, ubutumwa bwe buramamazwa. Mwami Yesu duha umwuka wera, umuduhuhire uyu munsi, shayura abarohamye mu byaha, ubamurikire bagaruke. Shayura abarohamye mu byaha, ubamurikire bagaruke. Ugurura ijuru gusha imvura, ahumagaye ngo mu butayu, uhahindure kuba hatoshye, havuza impundu z'umunezero. Uhahindure kuba hatoshye, havuza impundu z'umunezero. N'abapagani bakunamire, bakupfukamire bakuramye, ukwira ishimwe ku bantu bose, n'icyubahiro haleluya. Ukwiye ishimwe ku bantu bose, n'icyubahiro haleluya. Ukwiye ishimwe ku bantu bose, n'icyubahiro haleluya. Ukwiye ishimwe ku bantu bose, n'icyubahiro haleluya. Murakaza neza ku muyoboro wa Getsimani. Imana iguha umugisha, gumana natwe. Ndabasukije mwese bakunze badukurikira kuri Getsimani Channel, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana y'amahoro, Imana y'ubuntu, Imana y'imbabazi, Imana y'urukundo ibagirire neza. Igihe turi kumwe kuri uyu muyoboro wa Getsimani Channel, ku mazina nkaba nitwa Ingabire Jeanne d'Arc, kandi nkaba nshima Imana ibagire neza, Imana iduhana umugisha. Nanone mbibutsa yuko amashusho mba nashize aha ari ukugira ngo adufashe gusobanura inyigisho, kandi nawe uri kumva inyigisho ariryo jambo ry'Imana urusheho gusobanukirwa, kandi ikiruta byose ni Mwuka Wera ubidufashamo. Kandi nanone mujye munyihanganira ikinyarwanda cyanjye nguko nababwiye ndago gihagije, ariko nizeye Imana ko ijya dufasha. Ndashimiye Imana mbere na mbere ko ari Imana igira neza, kuko ari Imana ikora imirimo, kuko ari Imana irinda abayo. Izina ry'Uwiteka nishimwe. Uyu munsi rero nkaba nifuje gusangira namwe amagambo y'Imana
dusanga mu gitabo cy'Indangiriro. Turi bukomeze kuganira ku nguge, kandi nambibutsa yuko inguge yacu ya none ari Kristo Yesu. Imana ishimye. Mbere ya byose reka tubanje duce bugufi, duhamagara Imana izibane natwe, izitugirire neza. Uwiteka Mana yanjye, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndagushimye kandi ndaguhimbaje. Ndagushimye kuko uri Imana igira neza, ndagushimye kuko uri Imana yuzuye urukundo n'imbabazi. Ndagushimye yuko wabanye nanjye, ukandinda, ukarinda bene data bari hirya no hino mu bihugu binyuranye. Kandi ndagushimiye yuko wandindanye, ukandinda n'umuryango, ukandindana na bene data, ukabarindana nabo na za famiye zabo. Ushimye kandi wongere ushimye. Uwiteka ndagushimye kuko ujya uturinda amajya n'amaza, ukaturinda imijugujugu ya Satani agenda dutera, ukaturinda gukora kw'abadayimoni, ukaturinda Data wera kugwa mu byobo, kugwa mu binogo. Aho hose Mwami tubona ineza yawe, ugenda utubera amaso. Turagushimye, turaguhimbaje. Umuririmbyi niwe wavuze ati ngo uri ingabo yacu idukingira, kandi udukingira imyambi y'umubi agenda turasa. Na Dawidi nakavuga ati ngo uri igihome cyanjye, ngo uri ingabo inkingira, ngo uri inshyimbo yanjye, ngo uri ingoni yanjye. Niweho mwungeri mwiza, niweho Data wera uturinda kandi ukatugira neza. Niweho mushumba mwiza uragira intama zawe neza, utaziragiza igitugu ahubwo uziragiza amahoro n'ubuntu n'ubugwaneza. Mana ndagushimye kandi ndaguhimbaje. Ndagushimye kuko uri Data wa twese mwiza. Ushimye Data, wubahwe ibiri mu isi byose bigushimye yuko uri uwera. Mwami, abantu wiremeye tugushimye tuvuge kuko uri uwera. Mu izina rya Yesu Kristo ndagushimye kandi ndaguhimbaje. Nciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe, weretse imitima ingurikiye, tweze udutunganye. Ya maraso ya Yesu Kristo atweza dukure ikibi cyose. Ya maraso yavuye mu rubavu rwa Yesu Kristo atuboneze mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye kuko utubabariye, ndagushimiye yuko utugiriye neza, ndagushimiye yuko utwogeje ukadutunganya. Ushimye Data mwiza. Mana, ngweretse ijambo ryawe ngiye gusangira n'ubwoko bwawe. Ndaba ari njye aho kuweho ushigwe hejuru, ndaba ari njye uri present ariko aba ari weho uri present mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana, mpamagaje imbaraga zawe, ubwami bwawe reka buze, icyo ushaka aba ari cyo kiba. Ngweretse imitima yagiye kure yawe, ngweretse imitima yasinzire, ngweretse abasubiye inyuma, ngweretse n'abari kure yawe. Mwami, uturebanisha amaso y'imbabazi mu izina rya Yesu Kristo. Ngo maze Petero yari asinzira ari mu bitotsi, Data wera ngo marayika nkamukoma mu mbavu ngo nabyuke. Mana, nanjye ndakwinginze, koma mu mbavu abasinziriye, abo bose Mwami bahamagaza ijwi ry'urukundo, ijwi ry'ubugwaneza mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ngweretse iri jambo ryawe tugiye gusangira, Mwami, rikize imitima ya benshi, rigire aho ribavana rigere naho ribajyana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana, ndakwinginze womore abafite ibikomeye, abari mu mwijima ubamurikire, abihebye babera ibyishimo, babera umunezero mu izina rya Yesu Kristo. Bohora imitima iri kure, iri mu mwijima, iri mu kabwibwi mu izina rya Yesu Kristo. Ababoshwe n'ingoyi, reka rino jambo rirababohore mu izina rya Yesu. Nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo mbere na mbere harariho jambo, kandi ijambo yahoranye n'Imana, kandi ijambo yari ari Imana, ari we Kristo. Kristo niwe utubera ijambo, niwe utubera umutima, niwe utubera byose. Reka Mwami abakurikiye ubakize mu izina rya Yesu, ubavire umucyo abari mu mwijima, ubakure mu izina rya Yesu. Turagushimiye ko wumvishe gusenga kwacu, ndagushimiye ko wumvishe gusenga kwanjye, ndagushimiye Data mwiza, izina ryawe nishimye. Sabye bike byinshi abari ubyongera, kuko niwe ureba mu mitima y'abantu. Mwami, utwongere ibyo dukenye none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti niko nzenze. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Kandi Yesu yongera ashimye. Reka dusome ijambo ry'Imana, Itangiriro 6 umurongo ni wa 13 turi bugeze kuri 14. Umutwe w'amagambo uragira ati Imana itegeka Nowa kubaza inguge. 13. Imana ibwira Nowa iti iherezo ry'abafite umubiri bose rije
mu maso yanjye, kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo. Dore nzabarimburana n'isi. Nuko rero wibarize inguge mu giti cyitwa gofero, ugabanyemo ibyumba, uyihome ubushishi imbere n'inyuma. Amena. Twihuse reka twongere dusome amagambo y'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, igice ni icya 27, turi busome umurongo wa 51. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haragira ati, umwenda ukingiriza ahera cyane y'urusengero utabukamo kabiri, utangirira hejuru ukageza hasi. Isi iratigita, ibitare birameneka. Amena. Imana ishimwe. Aya ni amagambo y'Imana dusomye make meza atwerekeza gusobanura ku nguge. Ubushize twabonye ko natwe iyo nguge twayihawe, kandi iyo nguge ni Kristo Yesu. Ku bwa Nowa we yategetswe kubaza inguge nk'uko twabisomye. Mu incamake reka mbabwire yuko natwe ubu dufite iyo nguge, natwe dufite iyo nguge, kandi iyo nguge ni Kristo. Ni agakiza twahawe na Yesu. Niko umuririmbyi wa 38 mu ndirimbo z'agakiza avuga ngo none natwe dufite iyo nguge, ngo ni agakiza twahawe na Yesu, ngo niba ushaka amahoro ngwino wihitiremo agakiza ureke kurembuka. Ibyo umuririmbyi avuga ni iby'ukuri, kandi ko natwe dufite amaso twabibona. Natwe twahawe inguge. Inguge yacu ni Yesu Kristo. Nta muntu uzabaza ngo igiti ngo twinjiye muri iyo nguge. Oya, igihe turimo inguge yacu ni Kristo Yesu. Nk'uko twabisomye mu gihe cya Nowa, Imana ngo yabonye ngo isi icuze umwijima, isi yuzuye urugomo, isi yuzuye ibi byose, ingeso zose mbi. Mu gice cya 6 umutwe w'amagambo uravuga ngo abantu ngo bahinduka kuba babi cyane, bakora amabi, bakora ibyaha by'ubwoko bwose, bakora ibijyangwa n'amaso y'Uwiteka. Imana irababara. Imana ireba abantu yiremeye, baremeye imirimo myiza. Ibyo byose Imana ibibonye birayibabaza cyane. Niho ngo Imana ngo yarebye yicuza kubera iki yaremye umuntu. Nabaha urugero ku bantu bubatse mu nyumva. Iyo ubyaye umwana akagenda mu nzira mbi, akaba inzererezi cyangwa se akaba mayibobo, agakora ibyo natwe abana b'abantu tureba tukabigaya, umwana ukamubwira akora iki akanga kumva, ukamubwira ati mwana ujye ugenza ubu, akanga kumva. Weho umubyeyi wamubyaye ntabwo wishima, ntabwo umva uguwe neza, birakubabaza, ukumva uraremerewe, ukagira n'ikiniga. Noneho ngo Imana ngo irarakara, ngo iricuza. Imana byo byarayirenze kuruta umwana, kuruta umubyeyi uko ababazwa n'umwana we. Ayo magambo mwayasanga mu gice cy'itangiriro, igice cya 6 umurongo wa 6, ngo niho ngo Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Imana irababara, Imana irarakara. Umwana wawe wibyariwe w'umubyeyi we w'umupapa urimo kunyumva, iyo umubyeyi ati mwana wanjye genda, iyi nzira niyo nziza, niyo izaguhesha amahoro. Mwana wanjye kora ibi, unubyitondera uzabona umugisha. Mwana wanjye, ukamuhana, umwana akanga kumva. Nawe hari igihe wicuza. Hari n'abantu mu isi bicuza bakavuga kubera iki ngo nakubyaye, kubera iki wambereye umwana, kubera iki ndiswe, cyangwa se kubera iki ndi mama wawe. Ngo n'Imana irebye abantu yaremye, ibaremeye imirimo myiza, irebye umwanya yataye, ibumba umuntu, imuhumekeramo umwuka wayo ari umwuka w'ubugingo. Imana irareba ngo irababara, kuko ngo isi ngo yuzuye ngo urugomo. Imana irababara. Niho kuri umurongo wa 6 ngo Imana ngo iricuza kubera iki yaremye umuntu. Imana idufashe. Sinifuza ko Imana yicuza ku buzima bwanjye, kandi nanjye simbikwifurije. Aho uri uce bugufi, Imana ikugiriye neza. Imana ituboneze, itubone twishimire, yere kwicuza kubera iki nakuremye, kuko yari ikuremeye imirimo myiza. Rero niho Imana ngo yarebye mu isi yose, ibona nta muntu yikutunganiye. Ariko Imana ishimwe ngo Nowa ngagirira umugisha ku Uwiteka.
Ivyo byose murabisanga mu gice cya 6. Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Nowa arahigwa kuko Nowa yagende imbere y'Imana kandi agenda imbere y'Imana ayitunganiye. Bibiliya igaragaza ko Nowa yari ari umukiranutsi. Icya kabiri, ngo Nowa yagenderaga imbere y'Imana ngo akayitunganira mu gihe cye. Imana ishimye kandi Imana ihabwa icubahiro kuko yabonye Nowa ariko abandi ntiyababonye. Impamvu atababonye niko bari buzuye ingeso mbi, ngo n'ibitekerezo byabo ngo byari byarononekaye. Iyo usomye kino gitabo cy'Itangiriro urabibona byose nk'ibitekerezo byabo, ibyiyumviro byabo byari bipfuye, byari ibitekerezo bibi, bakora ibidahesheje Imana icubahiro, icyaha cy'ubusambanyi. Ibyo byose Imana ibibonye irabigaya. Ibyo byose Imana ibonye, ibona isi icuza umwijima, isi yuzuye urugomo, abakora ibyaha by'ububeshi, kwicana. Ibyo byose Imana irabibona ngo ibitera agahinda. Imana irababara, Imana idufashe. Rero ngo Imana imaze kubona yuko isi icuza umwijima, niho yabonye ko umukiranutsi wayo Nowa atapfana n'abanyabyaha. Aramubwira ati, kuko mbonye ngo iherezo ry'ibifite imibiri byose ngo rije imbere yanjye, ibarize inguge. Nowa aherako akora ibyo Uwiteka yamubwiye nk'uko yari yahawe amabwiriza n'Imana. Nowa yahise yumvira Imana nk'uko twaganira ubushize, ashira mu bikorwa, akora icyo Imana yamutegetse. Nawe Imana hari ikiri kugutegeka wuno mwanya, ntabwo iri kugutegeka wuno munsi nko kuvuga nimugoroba cyangwa se saa 7 saa 9. No, iri kugutegeka uno mwanya urimo kunyumva, iri kugutegeka kwitunganya, winjire mu nguge. Inguge yacu ni Kristo. Nta yindi nguge twahawe uretse Kristo w'i Nazareti, uretse Kristo umwami wacu wabambwe ku bwacu kubera ibyaha byacu. Twagira umugisha, aratweza akatuboneza, akadukuraho ibyaha byose, tukagirirwa ubuntu tukinjira muri iyo nguge. Rero reka natwe twinjire mu nguge. Inguge yacu ni Kristo nk'uko ndi gukomeza kubisubiramo. Umenye ko inguge yacu ari Kristo. Ntawe uzagenda ngo ateme igiti mu ishyamba ngo abaze nk'uko Nowa yabigenje. Twe twahawe inguge ariwe Yesu Kristo w'i Nazareti, umwana w'Imana, umwana umwe w'ikinege Imana yemeye kumuduha, kandi ntiyamuduha wenyine gusa, ahubwo ngamuduhana n'ibintu byose. Rero reka twinjire mu nguge. Reka tuvuge ku nguge yacu ariyo y'uno munsi, ariwe Kristo. Twasomye amagambo y'Imana mu gitabo cyanditswe na Luka, aribwo butumwa bwiza 27:51. Duhasanga amagambo avuga ngo umwenda ngo ukingiriza ngo ahera cyane y'urusengero ngo watabutsemo kabiri, ngo utangiriye hejuru ukageza hasi, ngo ibitare birameneka. Amen. Ibyo bitare byaramenetse, umwenda ugira ute utabukamo kabiri, ngo uhereye hejuru ukageza hasi. Bivuga ngo buri wese yigerereyo. Kandi isi yahinze n'umushitsi. Ibyaha twari tumaze kubibabarirwa, twari twamaze kugirirwa ubuntu. Rero ngo buri wese agira ute yigerereyo. Iyo nguge yacu yarari Kristo. No mu gihe cyacu isi icuza umwijima, isi yuzuye ibyaha byose, yuzuye urugomo, yuzuye ubusambanyi. Kandi icyo cyaha, ubusambanyi, nicyo akenshi kirimbura isi. Mu gihe cya Nowa, Sodomo na Gomora yarimbujwe n'iki? Icyaha cy'ubusambanyi, ubutinganyi. Mu gihe cya Nowa naho ni ubusambanyi. Igihe cya Nowa, igihe cya Aburahamu, none ni igihe cyacu. Nanone isi ikomeje kugira ute? Kuzura umwijima. Tubona ibyaha byinshi biri gukorerwa hano mu isi, turi kumva ku maradiyo, turi kumva biri kurimbura abantu. Abantu bari gukora ibyaha, abantu basigaye bakina n'icyaha. Ugasanga umuntu arabesha, ugasanga umuntu afashe ibitari ibye. Ibyo byose Imana irabihaze. Bene data abagiye kure,
abasinziriye nimukanguke kandi mukangukire muca bugufi mwihana musaba Imana imbabazi aho twigometse, aho twiyoboye, aho twabeshe, aho hose duce bugufi Imana yiteguye kutugira neza, yiteguye kutugirira ibambe. Reka Imana igire neza uyu mugaragu Nowa kuko yagenderaga imbere y'Imana yitunganiye, kandi ubwo yabwiraga Nowa ngo iherezo rya byose ibifite umubiri byose rije imbere y'amaso y'Uwiteka, Nowa umenye ko Imana itahise irimbura iyo si uwo mwanya. Nowa yafashe umwanya wo guca icyo giti cya gofero, afata umwanya wo kukibaza, wo kukigira neza, wo kukigira fome, kuko igiti nda fome kiba gifite, agiha fome, arakibaza akigira neza, agihomesha ubushishi nk'uko yari yahawe, nk'uko twasomye ayo mabwiriza yose Imana yamuhaye. Niyo ukomeje Imana imuha na metero, ikamuha imikono, ubugari, uburebure n'umurambararo w'iyo nguge. Imana ibyo byose iragira ute irabimuha, imubwira ati ko azashamo n'idirisha y'imikono umwe, imubwira ko azashamo n'urugi. Imana igenda imubwira byose bikeneye ku nguge. Ibyo byose Nowa bikora, abantu bakora ibyaha, abantu basambana, abantu bakora ubutinganyi, abantu biba, abantu bicana, abantu bafata abagore batari ababo, abantu bakomeza gukora ibijyanwa n'amaso y'Uwiteka. Imana itugiriye neza, twereke ngabo mu gihe cy'aba Nowa. Bene data duce bugufi tugarukira Imana, reka Imana yigarura imitima yacu, reka Imana itweze kandi tuboneze. Nshuti z'umusaraba, abari kure y'Imana, abatazi Imana muri kunyumva, muce bugufi imbere y'Imana. Imana yiteguye kubagira neza, Imana yiteguye kubagirira ibambe. Muririre ubugingo bwanyu, muririre bene wanyu bari mu mwijima, Imana yiteguye kubagirira neza. Rero natwe isi icuza umwijima, kandi iherezo rya byose rigeze imbere y'amaso y'Imana. Reka Imana ikurebe ngo umukiranutsi, ca bugufi Imana irakweza, iratwutunganya. Ayo maraso ngo niyakugeraho ndaga Imana iragucira urubanza, aho kirakwita umukiranutsi. Tunganira Imana nshuti yanje, tunganira Imana nshuti y'umusaraba. Yemwe abari kure mwese mugane kwa Yesu. Yesu yiteguye kubeza, Yesu yiteguye kubagira neza, kandi namara kubeza murinjira muri iyo nguge, ngo kuko ngo abari muri iyo nguge ngo bibereye amahoro, bameze neza. Ngwino winjire muri Kristo. Kristo niwe nguge yacu y'uno munsi, kuko abari muri Kristo bameze neza, bari amahoro masa, nta mubisha ubasha kubageraho, ndawe. Bene data, reka nsubire inyuma gato. Ijambo ry'Imana nyine muri iki gice cyo twasomye, iyo usomye kino gice cya 6 cyose witonze, ku murongo wa 16 niho dusanga amagambo Imana ubwo yabwiraga Nowa. Yavuze ati ngazashire mwiyo nguge, ngazashiremo idirisha kandi ngashiremo n'urugi, ngo kandi urugo rw'iyo nguge ngazarushire mu rubavu rwayo. Bisobanura iki? Yesu ngo bamucumise icumu mu rubavu, ngo havamo amazi n'amaraso y'uruzi rw'isoko, aribyo byose ibyaha byacu, aribwo ayo maraso aribyo yo yatubohora, yakeza umuntu agatunganirwa. Umuntu wari uri umujura ruhagwa, umuntu wari uri umujura, wari umusambanyi, ari umubeshi, ari umuntu w'umunyamafuti mu buryo bw'umwuka, umuntu abacuza umwijima, bari umwijima. Imana ndimubona, ariko yagiriwe umugisha, Imana ikamurebanisha amaso y'imbabazi. Ayo maraso ya Yesu Kristo akamweza, amukuraho ibyo bibi byose, akamweza, akamutunganya. Yesu ngo bamubamba, ngo bamukubise icumu mu rubavu. Iri jambo narisomye mbita mbibona, ngo Imana iramubwira ati ngo idirisha ry'iyo nguge ngazarishire mu rubavu rwaryo, mu rubavu rw'iyo nguge. Mwibuke ko Yesu bamucumitse mu rubavu, ngo bamwambitse ikamba ry'amahwa, bamuteye imisumari mu kiganza, bamutera imisumari ku mirundi cyangwa se ku maguru, bamutera icumu mu rubavu ryavuyemo amazi n'amaraso.
aribyo bitweza bikadutunganya. Nshuti, ihane itunganya. Imana yagukeneye, Imana ikeneye umukiranutsi wa none. Muze duce bugufi Imana itweze, muze duce bugufi Imana itubohore kandi iratugira neza. Nk'uko twasomye ngo ijambo, umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri kugira ngo buri wese azigerereyo. Uyu munsi ntabwo dukeneye abatambyi, ntabwo dukeneye priest, ntabwo dukeneye bishop, oya, niweho n'umutima wawe. Imana ikeneye umuntu ku giti cye, Imana ikeneye wowe, Imana ikeneye njye. Ntabwo Imana ikeneye njye ngende n'umuhanuzi, ntabwo Imana ikeneye njyewe na pasiteri, ntabwo Imana ikeneye njyewe na padiri, ntabwo Imana ikeneye njyewe na runaka, oya, Imana ni njye iri gushaka ku giti cyanjye, kandi Imana niwe iri gushaka ku giti cyawe. Muze duce bugufi, muze twihane, bigishoboka kuko igihe kizagera ntibigishoboke. N'abantu ngo baje bakomangira Nowa ngo Nowa dukingurire, Nowa arababwira ati sinjye wakinze, Uhoraho niwe wari wakinze, Imana niyo yari yakinze, Uwiteka ariwe Uwiteka w'ibihe byose niwe wari wakinze. Kandi Nowa yarayibazaga, bamuseka bamukoba, se Nowa urakora iki ngo urakora iby'ubupfapfa? Abantu bajya inama baramuseka ati noneho Nowa yasaze. Abandi baravuga ati se none Nowa yaba avuga iby'ukuri? Baravuga ati ngoya ngo habe na gato, ngo muze twikomereze mu byo kwinezeza, ngo twineze twinjoyinge ubuzima bumeze neza, kandi batazi ko bari mu bupfu, batazi ko Gehinomu begereje, batazi ko Gehinomu mu mwanya ugiye kubasamira. Bene data, muze duce bugufi, Imana inatugira neza. Nawe ngwino nubwo utari inshuti y'umusaraba, ariko ngwino uyu munsi urabe inshuti y'umusaraba. Ngwino tube inshuti ku bwa Yesu Kristo. Twaramenyanye ku bwa Yesu Kristo, uzambera umuvandimwe, ku bwa Yesu Kristo uzambera umubyeyi. Muze duce bugufi, Imana itugire neza. Nawe uri kure uri kunyumva, ca bugufi, Imana ikugire neza. Ca bugufi, Imana ikubohore. Ca bugufi, Yesu akweza gutunganye, agukure mu mwijima, agukure mu byaha, agukure mu mwijima, agukure muri Sodomo na Gomora, agukure mu bihe byo kwa Nowa, agukure no muri bihe byacu, kuko ibyaha bikomeje kuba byinshi mu maso y'Uwiteka. Imana ikomeje kubona iherezo ry'ibifite umubiri byose rigiye kurangira. Muze duce bugufi, Imana itweze, twere kwinezeza, isi irarangiye. Muze duce bugufi, muze tweze, muze duharanire ubwami bw'Imana bigishoboka, mu izina rya Yesu. Rero Yesu ubwo yazaga mu isi, yaraje ku bwawe nanjye, nta wundi yaraziye ni njyewe nawe, kuko twahawe inguge inama mu ijuru yarateranye, niko umuririmbyi yaririmbye, ngo baza ku kibazo cy'uwacungura umuntu. Mu bizima habura n'umwe, mu bakuru 24 habura n'umwe, mu bamarayika habura n'umwe, ariko umwana w'inama Kristo, ushimye ko waje kumfira, ushimye ko waje gupfira famiye yanjye, ushimye ko waje gupfira inshuti zanjye, ushimye ko waje gupfira isi yose, ushimye ko waje kudupfira twese muri iyi si udasize n'umwe. Ushimye Immanuel aravuga ati ngewe ndagiye. Iyo ndekereje ukuntu Yesu yavuze ati ngaraje, nabonye ari nk'umuntu wicaye ku ntebe y'icyubahiro, sinabona uko nayisobanura, amera nk'ufite nk'igishura ku ndugu, ahita kireka, icyo gishura kiragwa. Iyo ndirimbye yino ndirimbo ngo baje ku kibazo cy'uwacungura umuntu, bita mbona Emmanuel ariwe Kristo yicaye ku ntebe y'imbabazi, igishura arakireka kiragwa, aravuga ati ngewe ndagiye. Mubona nk'intwari, mubona nk'umugabo udakangwa na biracitse. Bazanye igitabo cyari gifatanyikanyije n'ibimenyetso n'ubushishi. Mwibuke amagambo twasomye, Imana ngibwira Nowa iyo ngumwe ngayihomeshe ubushishi, ngo bazana n'icyo gitabo gifatanyikanyije n'ibimenyetso n'ubushishi,
Yesu akibumbure, arebe imiruho agiye guhura naryo, arebe ikamba ry'amahwa agiye guhura naryo, kandi ikamba ry'ubwami amaze kugivanaho, kugira ngo njyewe nawe ducishwe bugufi, kugira ngo njyewe nawe tuzabane nawe, kugira ngo njyewe nawe twezwe, kuko twari turi mu bubata, twari tuboshe n'ingoyi z'ikuzimu, twari dutawe hagati, uburibwe bw'ikuzimu bwari budufashe. Bakera umukiranutsi, umunyabyaha barapfaga bakitaba Imana, ariko bari bazi Imana, bapfuye bakiranutse barasinziraga, ariko bose ngo babaga ahantu hamwe. Ngo niyo mpamvu twasomye ngo isi ihinda umushitsi, aho ni urupfu rwa Yesu, ngo Yesu amaze gutanga ibitangaza byahabaye. Ngisi ihinda umushitsi, ibituro birasaduka, abera bari bapfuye batunganye bagirirwa ubuntu, barahaguruka batambagira umugwa. Rero Yesu Imanuweli yaraje ari we ashaka, ari njyewe ashaka, ngo adupfire kugira ngo tweze, kugira ngo dutungane, kugira ngo tuve mu ngeso mbi, tuzabane nawe. Yesu adufashe kandi Yesu ahabwe icubahiro. Rero bene data, inguge yacu ni Kristo. Mwihana, icyo musaba ni ukwihana. Imana yiteguye kubababarira. Nanjye uri kubivuga, nanjye nihane, nitunganye, niboneze, uko Imana yiteguye kumbabara, kuko njye ndabyizeye, ndashidikanya ko iri bungire neza. Nawe byizeye, kandi uko byizeye niko birakubera uko. Imana irambiwe ibyaha birayirenze. Ntabwo umwana wawe aba waribyariwe, umubyeyi ati kora iki, mwana nyumvira, akanga rimwe kabiri gatatu, uramubwira ati ibyawe ndabirambiwe, urabirambiwe, agasohoka se akajya gukondesha inzu. Ariko bene data, Imana agahinda kayo karenze umubyeyi, karenze umubyeyi w'umumama, karenze umubyeyi w'umupapa, karenze kiremwa muntu. Agahinda k'Imana kararenze. Murebe ibyaha bisigaye bikorerwa muri iyi si. Imana irababaye, ku mutima wayo irababaye, irarakaye, irababaye. Amagambo y'Imana atera mu tangiriro yarambwira ngo Uwiteka ari we wavuze ano magambo ngo umwuka wanjye ngo ndazahora aruhanya n'abantu iteka ryose. Imana ntabwo izahora iruhanya nawe, ntabwo izahora iruhanya nanjye, imbwira ihane. Wenda n'urugero, ejo ndihanye, ejo tenanguye mu icyo cyaha nihanyemo. Niba uri umusinzi, niba uri umusambanyi, niba uri umubeshi, icyaha ukora cyose, kuko muri iyi si twese ntawe turi indungane, duce bugufi. Imana yiteguye kutugirira neza, yiteguye kutubabarira, yiteguye kutubohora, yiteguye kutukuraho icyaha cyose, icyaha cyakunaniye, yiteguye kukugirira neza, yiteguye kukugirira ubuntu n'ibambe. Imana irarambiwe ibyaha by'abandi birayirenze. Bene data, twasomye amagambo mu mwenda wari ukingirije ngo ahera cyane h'urusengero, ngo watabutsemo kabiri, ngo uhere hejuru ukageza hasi. Bivuga ngo aho uri pfukama usenge nawe wigerereyo. Yesu yabambwe kubera wowe, Yesu yabambwe kubera njye. Yesu nitwe yapfiriye, niwe nguge yacu. Itike, pasiporo ni ukwihana, kandi ukatuza umutima, kuko ushobora kubivuga ku munwa, mu mutima bitarimo. Umutima ni iyo uvuze ati Mana nihanye icyaha cy'ubusambanyi, nihanye icyaha cy'ubusinzi, nihanye icyaha cy'amagambo, guhera uyu munsi sinzagisubira, umbabarire mu izina rya Yesu, unyogesha mu maraso ya Yesu Kristo, ukabisengana ufite kwizera n'imbaraga, Imana ikugira neza cya cyaha ukakinesha. Rero nshuti z'umusaraba, Imana irarambiwe, Imana irarushe n'ibyaha byacu. Ikiza ni ko twaca bugufi tukinjira mu nguge. Pasiporo yawe ni ukwihana, pasiporo yawe ni ukwihana, ukatura ibyaha n'ibicumuro byawe, Yesu nawe agakuwejesha ya maraso.
mu izina rya Yesu kandi akakugirira neza. Indirimbo natangiriyeho ndirimba irimo amagambo afite imbaraga. Umuririmbyi ku gitero cya kabiri niwe yavuze ati ngo ntarinde umunyabyaha mu ba mbere, ariko ubu nsigaye nezerewe kuko yari ari umunyabyaha ariko yemeye kwatura, yemeye kwihana. Yesu aramweza amwungisha y'amaraso ye, none ubu asigaye anezerewe. Niwihana ingeso zawe ukazivamo, Imana yakugira neza, Imana yakugirira ibambe. Ngana ku musozo, nshuti z'umusaraba, aho uri utarakizwa ca bugufi, warakijijwe ca bugufi. Reka tube inshuti za Yesu, twere kuba inshuti za Yesu ku munwa, twere kuba inshuti za Yesu mu ivugabutumwa, twere kuba inshuti za Yesu kuririmba gusa, twere kuba inshuti za Yesu ku bimenyetso bituranga, oya no mu mutima reka tube inshuti za Yesu. Ngewe Jeanne d'Arc simba inshuti ya Yesu ngo niko mvuga ivugabutumwa, nere kuba inshuti ya Yesu ngo niko ndi umuririmbyi, oya. Ibyo byose ni imirimo izamberekeza, ariko izamberekeza ndungana Imana nejejwe, niho iyo mirimo izagira umumaro. Ariko ndejejwe nda mumaro. Dukeneye kwezwa kandi n'imirimo igakurikira. Umukozi yagiye gushaka akazi yandika resume, yamara kuyandika agatepuza. Navuga ngo iyo umuntu ashaka gukurikira Kristo ni ukwihana, utera intambwe iyo wafashe kwandika resume, intambwe iyo wafashe kudepoza, iyo ni intambwe. Then ukabona akazi, ako kazi ukabonamo ayo mafaranga. Ntago wakorera Imana mu ivugabutumwa, mu kuririmba, cyangwa se mu gusemura, cyangwa se ngo ni kuri umushumba w'itorero, cyangwa se ngo ni kuri diakoni, cyangwa se niko uri umuntu mu itorero runaka ufite imirimo, ariko iyo mirimo iri y'umuntu ugayitse imbere y'Imana. Ntacyo iyo mirimo ibimaze. Imana igufashe kandi gutabare, nanjye mfashe kandi ndabare, nanjye uvuga aya magambo sindi ndungane. Imana twese tugire neza, iturengere, iturebanishe amaso y'imbabazi, idukure kibi cyose, idukureho umugayo wose, kandi Imana yiteguye kutugira neza. Intambwe ya mbere dusaba kwihana, tukatura ibyaha byacu, tukamenya ko Yesu Kristo ari umwami, kandi tukamenya yuko yapfuye akazuka, niwe mvura mu kuzuka, niwe. Reka duce bugufi, Imana itugire neza, itweze tuboneze mu izina rya Yesu, kandi amagambo agukore ku ndiba y'umutima, nawe umenye icyo gukora. Mugenzi wanjye ari wowe nshuti y'umusaraba, ca bugufi dusenga Imana. Nawe wagiye kure y'ubwiza bw'Imana, uce bugufi, usinzire akanguke, kandi akangukane n'ingoga. Uwo Petero yari asinziriye, marayika amukoma mu mbavu, aramubwira ati kanguka, kandi kanguka vuba, ukangukane n'ingoga. Yambara inkweto arambara, kandi yari ari mu bitotsi. Nawe yari azi ko ari mu mwuka, ariko umwuka yaramukomye, ari we marayika w'Uwiteka. Nawe rero reka Imana igukome kandi ubyuke, kandi ubyukane imbaraga, wihane witunganye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo twere kwica, kandi twere gusambana, kandi twere kwiba, kandi twere gushinja ibinyoma bagenzi bacu. Izo zose ni ingingo Imana igenda itubwira ngo twere gukora iki, twere gukora bino, twere kuvuga bino, twere kujya ibi. Ibyo Imana yabibwiraga Abisiraheli mu gutegeka kwa kabiri. Ayo magambo tuyasangamo Imana ibwira Mose ngo ubwire Abisiraheli uti ngo ntukice, kandi ntugasambane, ntukibe, ntugashinze ibinyoma mugenzi wawe, kandi ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, n'ibindi. Niba ibyo byose warabikoze, n'ibindi byo ndabashije gukora, uce bugufi, Imana irakumva, yiteguye kukweza. Uyaturire, uyibwire, kandi niba ugiriwe umugisha, ukoresha were kuwupfisha ubusa. Umusambanyi Imana iramubabarira, umwicanyi iramubabarira, umurozi ikamubabarira, umubeshi ikamubabarira, kuko ngo nta cyaha kiruta ikindi imbere y'amaso y'Imana. Ariko icyaha cy'ubusambanyi cyarazamutse kinukira Uwiteka. None Uwiteka agize ute? Ararakaye. Reka duce bugufi, ubwire umutima wawe guhera uyu munsi, hindukira
uve i Babuloni, uve Sodomu na Gomora, uve muri Egiputa, uve mu bihe bibi, mu mwijima, mu nzira z'akabwibwi, uvemo. Ibyo byose watura ibyaha byawe uriyizi, ubivuge byose, ibyakorewe mu bwihisho, ibyakorewe ahagaragara, ibyo byose n'ibyo wibagiwe, n'ibyo utibuka, ubwire Imana ikweze, ikuboneze, igutunganye. Reka duce bugufi imbere y'ubwiza bw'Imana, dusabe Imana imbabazi aho twiyoboye, tubibyigenge, aho hose duce bugufi Imana itweze. Uwiteka Mana yanjye, Mana ishobora byose, Mana y'urukundo, Mana y'imbabazi, Mana itinda kurakara, ndagushimiye ndaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndagushimiye kuko uri umubyeyi uruta abandi bose, ndagushimiye yuko udukunda. Turagushimiye ko waduhaye Yesu ngo aze muri iyi si yanduye, muri iyi si yo mwijima, aremera araza ku bwanjye, ku bwa bene data, ku bw'isi yose. Turabigushimiye kandi turabiguhimbarije. Yemera kwiyambura ikamba ry'ubwami, yambara ikamba ry'amahwa. Yemera kunywa ku gikombe ngo indimba zacu nizo yishizeho. Ibyaha byacu nibyo yikoreye, imibabaro yacu niyo yikoreye. Mwami, turagushimye ko watwihanganiye, turagushimiye yuko wadukunze kera, turagushimiye yuko watugize ubwoko kandi tutari ubwoko, ushimishijwe hejuru. Mana, ndagushimiye yuko waduhaye Yesu. Yesu ushimye kuko wemeye kuza. Mwuka Wera ushimye yuko wamutumenyesheje. Ushimye Data mwiza, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe niryubahwe. Nciye bugufi n'ubwoko bwawe, utweze udutunganye, utwezanye n'abacu bose. Ngo maze Daniyeli arasenga, yatura ibyaha by'ubwoko bwabo, yatura ibyaha bya bene wabo, aravuga ngo Uwiteka utubabarire, ngo twabaye ibyigenge, ngo twarigometse. Nanjye uyu munsi ndavuze ngo utubabarire, utweze mu izina rya Yesu Kristo. Utwezanye n'amafamiye yacu. Mwami, isi irabuditse, isi yuzuye umwijima, isi yuzuye ibyaha byose, ibyaha urabihaze. Turakwinginze utweze, udukureho icyaha gisa nacyo. Ya maraso ya Yesu Kristo atweze, ya maraso y'umwana w'intama wamenetse ku musaraba i Golgotha, ku musozi ngo witwaga ngo Inyabihanga, ngo ku musozi witwaga Golgotha, bisobanura umusozi w'ikivume. Ngaho niho babambaga abagome ngo ni ingozi z'ibibi, ariko umwami wanjye yemera kubambwaho kugira ngo nitwe umwana wawe, ndabikwiriye. Sinarundi umwana, sinarinda uwawe, ariko wangize umwana mu rugo rwa data, wangize uwawe, ndabigushimira. Ubwira isi yose abawe, turabigushimiye. Mwamushimye kandi ushigwe hejuru. Ngweretse abana bawe baciye bugufi, ngweretse abapfukamishe amavi y'umubiri, ngweretse abapfukamishije amavi y'imitima yabo. Ubagirire neza mu izina rya Yesu, ubeze ubatunganye. Abakoze ibyaha, abacumuye, ingeso zose zo bagendeyemo, ubeze ubatunganye. Ukuboko kwawe kubakoreho mu izina rya Yesu. Weze Mwami abagwe mu byaha by'ubusambanyi, abikinishije, abanyweye inzoga bwihisha kandi n'abazinyweye ku mugaragaro. Mwami, abo bose ubeze. Ababeshiye abandi ubeze, abatwaye ibitari ibyabo ubeze, abicanye Mwami mu buryo bw'amagambo ubeze. Weze Mwami ubwoko bwawe, ubohore ubwoko bwawe, ubohore Mwami. Ngweretse n'ababaye imbata za Satani, ubakuremo, ubasayure mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Umuririmbyi yaririmbye ngo ntarundi uwa mbere mu banyabyaha, ariko ubu usigaye nezerewe kuko umwami wanjye Yesu ngo yanyogesheje ya maraso ye. Nanjye ndakwinginze ubogeshe amaraso yawe Yesu, ubakure mu ngoyi mbi mu izina rya Yesu. Ibihoshe umutima wabo bice mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu tugire neza. Nk'ubugingo bwacu ni bugufi, bumeze nk'ubwato mu nyanja. Ndakwenze tugire neza, urebane isi ihumure, urigirire neza, ubezeshe ya maraso. Mwami Data wiriwe
tugezemo ni iby'inyongezo. Reka data wera utugire neza, ab'isi ubagirire neza, abari kure ubagirire neza, abari hafi ubagirire neza. Ndagushimiye ko wumvishe gusenga kwacu, ndagushimiye ko wumvishe gusenga kwanjye, ubohore buri wese. Kandi data wera ndagushimiye ukijije ngo yumve amahoro mu mutima, akumva aguwe neza. Gira neza ubwoko bwawe, ugire neza abana bawe, ugire neza abamama n'abapapa, ugire neza urubyiruko, abari mu mwijima bose ubakureyo, ubogeshe ayo maraso. Ndagushimiye kandi ndaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, bisabye nizeye. Amena, amena. Yesu abahe umugisha mwese.